Agahinda karanyishe, agahinda karanyishe kubera umwana w'umushi. Yampano, ntabwo abantu bari kuryama, uri kujya kugira ngo witoreye agatotsi mu mutwe, ukajya kumva ngo Yampano, wahindukira ngo ubone aha ngaha amahoro, ukajya kumva ngo ibinyamakuru, ngaho utunyamakuru banditse bamufunze, bagize ute, abacamanza baba abacamanza, ukibaza Yampano, Yampano. Abantu ni abagome. Buriya Yampano, njye sindi kubyumva kimwe namwe, ariko nuko mwabivuga kose numvisha abanyamakuru n'utunyamakuru mwavuze, ariko njye ntitubyumva kimwe. N'ubwo iyo video nawe nabonye, ariko ibintu mwavuze byo byatumye nyibona. Ibintu mwagiye muvuga byo byatumye mpita mbona video. Nari ndi kuyireba, buriya mwabivugaga njye nkayireba, kuko uburyo mwabisobanuraga nahitaga byumva ngo aha ngo bihengamye, ngaho ngo bigize ute, ariko nyine we ntabwo wabona igitotsi. Mbega umuhungu we! Yampano afite kuko nyine afite n'indi mpano. Umwana w'umushi ni umwana w'umushi, mujye mumureka. Ni kuriya nyine abantu b'abashi baba bibereyeho. Niba yifitiye impano nyinshi, ni kuriya mumureka zikoresha, ariko mureke kumuta hanze. Kumuta hanze nubwo nyine inda nyine ka kantu k'inda ko gushaka kurya nyine kaba katurimo. Cyo buriya uriya muhungu azize, numvishe ngo amafaranga yo yabaye amafaranga ngo mame, ariko ukibaza Yampano ntiyageze no kubivuga kwa Yago, nako kuri wowe kwa Irene. Ariko Irene nawe mana, Irene ajya abaza ibintu. Irene yatuma nyine wivamo tumugani, nk'uko numvishe b'abanyamakuru bari kubivuga, kuko hari ukuntu akubaza ibibazo ukumva nyine gushaka ko ujya kwisobanura cyane. Nibyo numvishe yakoreye na Yampano, none nabyo bagiye babigarura. Ibintu yagiye yivuga byose babigarura, babihuza na video, bavuga ko noneho numvishe hariya bari kumushinja ngo Yampano ngo ari kwigisha urubyiruko ngo ibintu byo gukubita akacawa, ngo buriya ngo ni tica, ngo afite umudayimoni wamuteye, ngo noneho nakuriya yivugira babigize ikibazo. Sinzi ngo ni ibirozi ngo biva muri kucyabari, ngo bari abakobwa ngo sinzi impamvu ndi gutekereza uriya mukobwa cyane. Uriya mukobwa ngo buriya nyina ahantu araba yiyicariye na kantu ahantu araba yiyicariye nyina tayari ubu ngubu akafite, kuko yamaze kukabona, yamaze kwibonera video neza y'iminota 40 nk'uko babivuga. Ariko nkibaza nka buri umubyeyi ahantu yari yicaye ari kwirebera kariya kavideo. Bana ko ari byo sigaye mbabwira, mwagize isoni, mwagize isoni kuko mugasubirana umuco. Murafata amavideo y'ubwambure bwanyu murayatwereka, tuyamaze iki? Mwahise tukimenya ukwacu, mukareka kutwerekana ibyanyu, ukibaza ntabwo tuba tubyumva kimwe. Ikindi kintu tutari kumva kimwe buriya ni ukuntu abantu bari kugenda bashinja Yampano ngo biriya ni ibiki, biriya ni ibiki se nyine, biriya ni uko buriya si umugore n'umugabo. Sinumva ko babana bafashe akavideo nyine nk'umugore n'umugabo bazajya birebera. Ahubwo ikibazo cyabaye, ninde wagatanze? Njye niwe numva bagakwiye gukurikirana kurusha uko bagakurikiranye Yampano. Niko njye ndi kubyumva kabisa. Ntabwo n'ubundi twabyumva kimwe, ariko muba mugomba kubyumva nk'uko ndi kubyumva kugira ngo nanjye tuze kujyana namwe. Muba mushaka kubyumva nk'uko muri kubyumva, ubwo turajya duhitamo uko tubyumva. Ariko ikintu cyo kuvuga ko Yampano biriya ari ibiki yakoze ari amahano nyine yarayakoze we ku giti cye, ahubwo ushyano nyirishyano nano nyirishyano wo gushakishwa ni umuntu wataye iriya video hanze, niwe bagakwiye gushaka bakaba banamufunga imyaka myinshi, kuko Yampano yafashe akavideo nk'umugore n'umugabo. Numvishe ko ngo noneho email yiwe iba muri phone nk'igihumbi, buri ugiye hariya ngo hariya ku iposita, ngo buri phone yose irimo usanga irimo email ya Yampano, ngo nicyo kibazo. Kandi ngo abahaka babaye benshi, abantu bigize abahanga baba bashaka kuvumbura, buriya niko baguye kuri video yiwe, nta bindi bisobanuro, uretse ko numvishe hari n'abari kuvuga ngo ni amamiliyoni ngo ngahe bamuhaye, bari kwiyemera yuko ngo icyana yagikubise gacawari kikemera, kikemera kikagira ute, bikarinda aho atanga video kugira ngo abemeze bakamuha ibiceri byinshi. None abo bamugize ute akaba aribo bari kumuta hanze. Ibyo byose ntituri kugenda tubyumva kimwe, kuko nyine buri wese, nanjye ubu nabigusobanura uko mbishaka, ariko ngewe ukuntu ndi kubyumva, umwana w'umushima mureke mumuhe amahoro, abagiye yiturize gakeya, atuze gakeya, mumuhe amahoro. Biriya yakoze nawe wasanga ufite iyo video muri phone yawe, ariko ukaba uri kujyaho ukavuga nk'uko nabonye nyiri gapipi nyiri gafirimbi yavuze, yafashe ingoma ngo Yampano, Yampano ku busa, byibuze na Yampano byibuze karakase, ariko se gafirimbi yafashe n'undi firimbi n'ingoma. Yavuze Yampano kandi shaka byibuze na Yampano pe, ntabwo yari we yari ari kumwe n'undi muntu. Ubwo ntituzajye tubitinda mujya kunzimuza, ntabwo turi kubyumva kimwe. Rero namwe munaza kumbwira ukuntu muri kubyumva. Gusa ngende ndumva uwagakurikiranwe cyane ari uwataye video ya Yampano hanze, atari Yampano ku giti cye. Mumbwire uko muri kubyumva. Ni Sayinzoga, mujye mwibuka kurayikinga no gusharinga.